kakugira mu buzima bugoye, ubuzima bw'ubupfubyi, ubuzima bwo kubabazwa, ariko Imana ikaguha umunezero, Imana ikaguha amahoro, naho ari kurira kwa kurarira, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Inzara ubundi irakurya, yamara kukurya amagambo agashira ivuka, kuvuga bikanga ugasigara uca amarenga, ugasigara umeze nk'ikiragi, kandi mwuka wera mukiri kumwe utatandukanye. Iwanjye habaga huzuye abantu kandi nkaburara nkabwirirwa, ariko mwihangana mwegega amakunzu, navuga ngira gutya mu mutima ngo mwambwira ngo Imana irabikoze kubera nta mwuka mfite wo kuvuga. Imana itakura umuntu ibatambugeza, Imana ijya ibasha kumereza abantu akayuzi. Iwanjye hameze igiti cya voka, voka ziradutunga, haleluya, voka ukayirya kandi ukagubwa neza, warangiza ukarenzaho n'amazi ukavuga umwami Yesu ankunda. Haleluya, reka mbabwize ukuri, mutabona abakozi b'Imana bahagaze imbere yanyu hari aho byavuye. Mugenzi wundi ntabwo mbuza gusinzira. Igorata, ihanganira igicuko, tegereza igitondo. Haleluya, icyo Imana yakuvuzeho cyose izagisohoza. Nubwo abantu baba barakwitaje, nubwo abantu bagusiga, nubwo abantu baguhunga, ariko ikibazo cyose ubayemo Imana irakize. Kandi ni ukuri, ntabwo tuzaruhira ubusa, ntabwo tuzaruhira ubusa. Haleluya, nagongeye kubwiza nzanye ijambo rivuga ngo muri Yesaya. Haleluya, turi mu gitabo cya Yesaya 41, umurongo wa 11. Ntabwo turi butinde, ni ukuri nari narembye meze nabi hafi no kujya mu bitaro. Amen. Murabizi kwa kuri nabaga meze mana ko byagabanyutse. Ndababwira ngo narembye ninjoro ndaremba koko. Bwira Imana ngo Mana ufite impamvu, hari ikizaba ku wa gatanu, ndakwinye nishake mfire no ku gatuti, ariko ngomba kujya mu nzu yawe. Amen. Imana imuha umugisha azagaruka. Imana rero ndayishimye ko nabashije kuhajya nubwo bitari byoroshye, ariko tugiye kubona Imana ni ukuri kose, kandi twatangiye kuyibona. Amen. Reka dusome iryo jambo vuba kugira ngo twinjire mu zindi gahunda. Haravuze ngo hagire umuntu usomera kubera afite ikibazo cya gripe, kugira ngo tugendane. Dore abakurakariye bose, ngo dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni, bazakorwa n'isoni bagira gutarata. Ngo dore abakurakariye bose, dore ba bandi bakuvuga, dore ba bandi bakwanga, dore ba bandi bakurwanya, abo ngabo bagiye kuzakorwa n'iki? N'isoni. Ariko zibakwere cyangwa ntizibakwere? Zibakwere cyangwa ntizibakwere? Abagutonganya bose, nagiye kubona mbona muri aya materaniro hari abantu bafite abaturanyi babi, abaturanyi babashengereje, ariko ijambo ratubwiye ngo abagutonganya bose, iriya miryango ikuvuma, iriya miryango ikwanga, bariya bose bazaruhira ubusa. Abagutonganya bazahinduka ubusa, ndetse bazarimbuka. Yeah.
sinshaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka. Yesaya nungatse na gatatu wa cumi na gatanu. Haleluya, kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka nungutse n'ubwoko bwawe. Amen. Yego, komeze. Abakugisha impaka, abakugisha impaka, babandi bakuvuga, babandi bakurwanya, babandi babandi bose, abangaba ugiye kuzabasha kugira gutera. Abure. Kandi abakurwanya bazahinduka ubusa, babe nk'ibitariho. Abakurwanya bose bagiye guhinduka ubusa. Babe nk'ibitariho. Babe nk'ibitariho. Yego. Kuko ngiye witeka Imana yawe nzagufata ukuboko kw'iburyo ubwire nti witinya, ndagutabaye. Ubwire ko witinya, ubwire ko witinya, mwegeranye, ubwire ko witinya. Ariko abantu bahita baye mwazamuye cyane. Haleluya. Abantu Imana yibaye mwazamuye cyane. Haleluya. Oya, nuko ubabaye, nuko naniwe, yamubwire ngo humura, witinya, Yesu aje kukurengera. Amen. Miryango yakureka, miryango yakuvaho, wabura akazi, wadepoza hirya no hino bikanga, ariko ngo witinya, Yesu byose yarabibonye. Amen. Yesu yarabibonye. Yesu aje kwishyura. Yesu aje kwiyerekana. Yesu aje gukora ibidasanzwe. Yesu atanze agaciro mu bantu. Yesu atanze ikindi cyerekezo. Yesu arabarwanira yarata. Abarwanire mwazamuye cyane. Haleluya. Mbabwire ngo mwo gutinya rata. Yego, ntawe nanjye kubwiriza. Yewe mwo gutinya. Mwijuru dufite Imana, mwijuru dufite umurengezi. Ariko muracyahari? Muracyahari? Abantu bagiye nibazamure cyane. Haleluya. Amen. Tugiye kwinjira mu mwanya wo guhimbaza Imana.